Muraho neza abakunzi ba cano Isinyesi TV, dufashe aka kanya tugira ngo tubashimire by'umwihariko uburyo mutahwemye kutuba hafi, mureba ibiganiro byacu, mubikunda, mukora like, mukora comment ngo mutugire inama cyangwa ngo mudukebure, mukora na subscribe kugira ngo cano irusheho kuzamuka, igira imbaraga, tubashe gukomeza kubagezaho ibiganiro. Turabashimiye kandi ni ukuri tubivanye ku mutima. Dushimiye by'umwihariko abakunzi bacu bari mu Rwanda, abari mu bindi bihugu bya Afurika n'abari ku yindi migabane itandukanye, bareba ibiganiro byacu bakanabikwirakwiza. Hari ikibazo rero twibajije tugira ngo tuzanakoreho ikiganiro, tubonye n'umutumirwa byaba ari akarusho. Amarembo arafunguye, iyi cano ntabwo ivangura, yaba ari ku gitsina gabo, yaba ari ku gitsina gore, yaba ari ku rubyiruko, yaba ari ku basheshe akanguhe, mwese amarembo arafunguye, mwiyumvemo ikaze. Icyo kibazo twibajije rero kiragira kiti: mbese umukobwa mwiza numeze gute? Kuko usanga ari ikibazo abantu bibaza, yaba ari mu muryango, yaba ari mu matsinda atandukanye, yaba ari mu bihugu bitandukanye hirya no hino, ugasanga abantu benshi baraharanira ko ari beza, n'abandi nabo bagatanga ibisobanuro bigiye bitandukanye. Turabaza natwe nanone aka kanya abakunzi bacu ngo mbese umukobwa mwiza numeze gute? Mbese witeguye kuba waza ukaduha ikiganiro kuri iyi ngingo? Ntabwo ari kuri iyi ngingo gusa, n'izindi ngingo zitandukanye. Amarembo arafunguye kandi twiteguye kwakira uwo ari we wese waba ufite ingingo zidasebanya, zidasenya, ahubwo zubaka kandi ziteza abantu imbere, ko yaza rwose tugafatanya tugashyiraho kamera yacu na mikoro, akagira nawe icyo atangariza abadukurikira. Akanya rero nanone tugiye kuba turabashimira kandi tugira ngo tubagezeho imbumbe y'ibiganiro byakozwe kandi bikanyuzwa kuri iyi TV yacu Isinyesi TV. Turabashimiye, reka dukurikirane ibyo biganiro. Murakoze. Kuri uyu wa 20/8/2021, Banki Nkuru y'Igihugu BNR yakuyeho gukata abahuje konti za banki na mobile money hashingiye ku itegeko nomero 55/2007 ryo kuwa 30/10/2007 rigenga Banki Nkuru y'u Rwanda, ingingo yaryo ya 6 bis, ingingo ya 8. Hashingiwe kandi ku itegeko nomero 17/2021 ryo kuwa 3/3/2021 ryerekeye kurengera umuguzi wa serivisi y'imari, ku ngingo yaryo ya 5, ingingo ya 18 n'ingingo ya 34. Hashingiwe kandi ku itegeko nomero 3/2010 ryo kuwa 26/2/2010, itegeko ryerekeye uburyo bw'imyishyurire, ku ngingo yaryo ya 7. Hongeye gushingirwa kandi ku itegeko nomero 8/2016 ryo kuwa 1/10/2016 ryerekeye amabwiriza agenga abatanga amafaranga ari mu buryo bw'ikoranabuhanga, ku ngingo yaryo ya 30. Banki Nkuru y'Igihugu BNR yakuyeho gukata abahuje konti za banki na mobile money. Ubuyobozi bukuru bwa Banki Nkuru y'u Rwanda BNR bwatangaje ko bwakuyeho amafaranga yakatwaga abakura amafaranga kuri konti bayohereza kuri mobile money, cyangwa abayohereza kuri konti bayakuye kuri telefone mu buryo busanzwe bumenyerewe nka push and pull. Ubuyobozi bwa BNR bwatangaje ko uwo mwanzuro wafashwe mu rwego rwo kwimakaza imitangire ya serivisi inoze ndetse no gusigasira uburenganzira bw'abakiriya bazo, bityo aya mabwiriza yahise yubahirizwa abuza ibigo by'itumanaho na za banki gukata ikiguzi
icyo ari cyo cyose ku muntu wohereje amafaranga hagati ya mobile money na konti ari byo byamenyekanye cyane nka push and pull. Icyo gikorwa cyo gukata cyangwa kwishyuza ikiguzi cya serivisi yo gukura cyangwa kohereza amafaranga kuri konti ya telefone by'umuntu umwe birabujijwe. Banki Nkuru kandi yakuyeho inyungu zasabwaga n'ibigo by'itumanaho kuri konti z'ubwizerane zifitwe n'isosiyete y'itumanaho zavugwaga ko ariyo ntandaro yo gukata abakiriya bazo. Hari abagaragaza ko mu gihe cyo kohereza amafaranga kuri konti ya mobile money banki zajyaga zishyura inyungu mu gihe amafaranga avuye kuri konti y'umukiriya yerekeza kuri konti yo kuri telefone. Bikaba bivugwa ko iyo nyungu yabarwaga ku kigereranyo cya 6%. Ku bw'iki cyemezo rero amabanki azahura n'imbogamizi zitandukanye, muri zo twavuga nk'ikiguzi kizajya kizifasha kuziba icyuho cy'ishoramari ryakozwe mu gutangiza iyo serivisi, kwita ku bakozi bashinzwe gukinga bakurikirana ku munsi izo serivisi, gusazura ikoranabuhanga n'ibindi bikenerwa ngo iyo serivisi itangwe inoze ku mpande zombi. Ku ruhande rw'abakiriya ho sinakubwira ku bijyanye n'iki cyemezo, abakiriya barimo kwica inyicyara kuko bagiye koroherezwa mu buryo butandukanye. Ikofi izakomeza kumera neza kubera igabanuka ry'amafaranga yasabwaga kuri iyo serivisi. Hari abakiriya batinyaga amafaranga ya serivisi bakirirwa batonze imirongo kuri banki hirya no hino. Boroherejwe rero mu kudatakaza igihe cyabo, dore ko igihe ari amafaranga, ari nabyo bita mu cyongereza ngo time is money. Ikindi kandi gukoresha ikoranabuhanga bizatezwa imbere cyangwa bizihuta kuko buri wese azaba akeneye kwishyurwa no kwishyura mu buryo bworoshye ICT. Bizagabanya amerwe n'irari ry'ibisambo byabaga byiteguye gukora mu mifuka y'abagendana baresa amafaranga hirya no hino. Ifaranga rizakomeza gucungirwa kuri konti kandi neza. Money soft aribyo byitwa ngo umutekano w'ifaranga azaba ari ntayegahezwa. Twasoza rero tubashimira kudutega amatwi no gukurikirana amakuru anyuzwa kuri iyi channel. Why does my YouTube subscriber counting down? Icyo ni ikibazo twabajijwe n'inshuti zidukurikira umunsi ku munsi kuri channel yacu Isinyes TV, aho badusabye ko twabasobanurira ku bijyanye n'imikoreshereze cyangwa n'imikorere y'uburyo bakurikirana urubuga bagenda biyongera cyangwa bagabanuka. Tukaba rero uyu munsi twaje kugira ngo tubashe gusubiza icyo kibazo kuko muri abagaciro gakomeye kandi muri inkingi ya mwamba kugira ngo iyi channel ikomeze kubaho no gukura. Ndabashimiye. Ahangaha murabona ko turi kuri channel ya Isinyes TV. Turabona ko hano hari video ziri kuri channel. Iyi ni iya mbere, kabiri ziratandukanye, ushobora kugera kuri channel ya Isinyes TV kareba ibyo tubagezaho hano nyine byose niba ushaka kubireba. Ariko ikidushishikaje cyane muri aka kanya kugira ngo turebe icyo twita lost subscribers cyangwa subscribers gain na current subscriber. Urabona ko ahangaha habayeho kuba abasubscriber 158 bakoze hit ba subscribinze, ariko current subscribers ni 106. Bishatse kuvuga ngo 48 bose babaye lost, batewe na za mpamvu tugiye kuvuga muri ino video. Ikindi nuko nukuvuga ngo ni kuva iyi channel yabaho kugera uyu munsi tubara bo subscriber bose
bibasha kuguhereza detaye zose. Murakoze rero, ngira ngo tubonye urugero rw'uko abantu bashobora kuba barakurikiye ibiganiro byawe bakanakora sabone cyangwa subscribe, ariko bakaza kuva kuri lisite cyangwa ku mubare w'aba subscribers ufite. Bikaba nk'urugero nk'uko urabona ko hano twari dufite ku Isinya TV twari dufite subscribers 154, ariko dusanga mu by'ukuri kandi subscriber ari 106. Kuvuga rero kugira ngo umuntu YouTube itangire gufata channel yawe nka channel itanga umusaruro cyangwa ishobora gutangira kukugirira akamaro, ni ukuvuga ugomba kuba hari ibintu usabwa ugomba kuba wujuje. Ugomba kuba nibura wujuje subscribers 1000, yararebwe amasaha 4000 mu gihe kitarenze umwaka, amezi 12. Urumva rero ko ni akazi kaba katoroshye, ni ugukora cyane. Noneho ikintu cya mbere gituma subscriber ishobora umubare wa subscribers ugabanuka, icya mbere ni uko hashobora kuba hari umuntu wiyandikishije cyangwa wakoze subscribe, akongera akaza agakanda kuri ya buto ya subscribe, akabukora icyo bita unsubscribe. Abantu benshi bashobora kubikora atabizi, ariko hariho n'ushobora kubikora wenda kubera ko atagikurikirana ibiganiro byawe. Icya kabiri rero ni uko tugomba kumenya ko umuntu ufite YouTube channel cyangwa se umuntu ukoresha YouTube afite uburenganzira se cyangwa ubushobozi bwo kuba yakora subscribe 2000 ku macano 2000, ariko ku munsi akaba atemerewe kurenza subscribe 75. Ikindi tudashobora kwirengagiza ni uko YouTube ivanaho izo bita spam account. Spam account ni account ziba zihari ariko bigaragara ko zidakora, zaje zifite ikintu zije gukora gusa kugira ngo zitazongera zigende. Izo ngizo nta YouTube rero zibashe kuzibona, zivana mu bantu mu mubare w'abantu bakoze subscribe kuri channel yawe. Ikindi, spam subscribers bashobora kubaho habayeho artificial intelligence, kuriya abantu bashobora gukoresha ikoranabuhanga bakaba babasha kongera za subscribe na za like na za comment. Ibyo ngibyo cyangwa se ukaba wagenda ukajya ahandi hantu babasha gutanga nk'izo serivisi bazigurisha mu hackers. Ibyo ngibyo YouTube ibashe kubidetecta, babakuraho, ugasanga nabyo byagabanya wa mubare. Noneho ikindi ni izo bita closed account, ni konti zafunzwe. Konti zafunzwe rero kuvuga ngo ni konti ziba zaragiye zikora amakosa kuri YouTube kenshi, zikagirwa inama ariko ntibabashe kubikurikiza, YouTube igafata icyemezo cyo kuba ifunze iyo konti. Izo nazo iyo yakoze yageze gukora subscribe kuri account yawe, ivanwa mu zindi. Ngo birumvikana. Ikindi noneho inama twagira abantu bakoresha YouTube cyangwa se abantu bafite za channel, umuntu ashobora kuza kuri channel yawe akagukorera subscribe, ariko mu by'ukuri iyo subscribe ntigire ikintu kumarira, ntibe yazabarwa muri cya 1000, ntibe yanabarwa ku mubare wa subscribe ufite ngo uzamuke. Tukaba tugira inama abantu bakoresha YouTube ko mbere yuko ukanda subscribe kuri channel wakunze ibiganiro byayo cyangwa ushaka kujya ukurikirana, nibura manza urebe video zo kuri iyo channel nibura iminota hagati y'3 n'5. Ikindi, kanda like kuri video, nuba binashobotse ubashe gukora comment. Ibisabwa rero ko kugira ngo umuntu abe yaba monetize cyangwa abe yakomeza yagirwa akamaro, abone atangiye kubona inyungu za ya channel yakoze n'ibiganiro byanyuzaho se cyangwa inyigisho zitandukanye, nuko abasha habasha gukorwa subscribe, hagakorwa watching cyangwa se kurebwa ibikorwa bye kugira ngo ya masaha 2000 twavuze aze kuboneka. Ikindi nuko agomba akora ama video, agakora ibiganiro, agakora
ibyo ageza ku bamukurikira kugira ngo channel ye ikomeze kuzamuka. Mu gihe ushaka ko hari ikindi kintu twakugezaho watwandikira muri comment cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone. Murakoze. So sad bakunzi ba channel Isinyasi TV, turabashuhuje kandi tubasaba kugira ngo mukomeze mube hafi ya channel yanyu Isinyasi TV, mukomeza gukora share ndetse na subscribe, mukaba muri kumwe n'umunyamakuru wanyu MK. Uyu munsi rero tukaba turagira ngo tubagezeho inkuru ibabaje kandi iteye agahinda. Ntabwo byoroshye ko yakwira mu mutwe. Tukaba turi aha rero ngo tubamenyeshe urupfu rw'umuhanzi, inshuti y'urubyiruko, umuhanzi ukomeye, umuhanzi rwose wakoraga indirimbo z'akataraboneka, Tuyishime Joshua, wamenyekanye ku izina rya Jay Polly. Bimwe rero mu byo umunyamakuru wanyu yabakusanyirije cyangwa yabateguriye kuri iyi nkuru, akaba ari byo tugiye gusangira muri aka kanya. Umuhanzi Tuyishime Joshua wabaye rurangiranwa ku mazina ya Jay Polly yavukiye i Gikondo, umujyi wa Kigali, tariki ya 5 Nyakanga umwaka wa 1988. Akaba mu bwana bwe yararanzwe no kuba atarakundaga ishuri. Akaba yari umwe muri babana bajyaga ku ishuri kubera igitsure cy'ababyeyi, ahubwo akaba yarikundiraga amafilime na cartoon. Jay Polly rero wari ugize imyaka 33, akaba yarafunzwe mu kwezi kwa 4 uyu mwaka akekwaho gukoresha ibiyobyabwenge. Yarakiburana ategereje gusubira mu rukiko tariki ya 2 z'ukwa 12 uyu mwaka. Kuwa 2 rero z'ukwa 9 2021 mu rukerera ahagana saa 12:50 nibwo ku binyamakuru bitandukanye hatangiye gucicikana inkuru z'uko umuhanzi Jay Polly yitabye Imana. Abantu batandukanye ntabwo babashije kwiyumvisha iby'urwo rupfu, nta n'ubwo rwose bamwe byabashije gukwira mu mitwe yabo. Bakomeje kugira ngo ni bya bindi abantu bagenda bavuga cyangwa bandika fake news kuri za social media n'ahandi hatandukanye. Ntibyatinze rero kuko nyuma ya saa 6 ahagana saa 5:27 kuri Twitter y'ikigo cya RCS hashyizweho n'ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe imfungwa n'abagororwa itangazo rigenewe abanyamakuru ryagiraga riti: Kigali kuwa 2 Nzeri 2021, urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS ruramenyesha ko Tuyishime Joshua Jay Polly yitabye Imana uyu munsi mu rukerera ahagana saa 10:10. Itangazo rikomeza rivuga ko Tuyishime Joshua wari ufungiye muri gereza ya Nyarugenge mu murenge wa Mageragere aho yarafungiye mu murenge wa Mageragere aho yarakurikiranyweho ibyaha bitandukanye. Yaraye ajyanywe mu ivuriro ry'iyo gereza ahagana saa 12 z'umugoroba aho yahise yitabwaho n'abaganga. Bimaze kugaragara ko akomeje kuremba, yaje kujyanwa mu bitaro bya Muhima aho yakomeje kwitabwaho n'abaganga, ariko bikaza kurangira yitabye Imana. Itangazo rikomeza rivuga ko amakuru y'ibanze yagaragaye ari uko Jay Polly na bagenzi be babiri ari bo
Harerimana Gilbert n'Iyamuremye Jean Clement basangiye uruvange rwa alukoro yifashishwaga n'imfungwa cyangwa se abagororwa biyogoshesha amazi n'isukari byavanzwe nabo ubwabo. Rigakomeza rivuga ko urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB hamwe na Rwanda Forensic Laboratory batangiye iperereza ryimbitse kugira ngo hamenyekane icyateye urupfu rwe, bakagaragaza ko amakuru arambuye azagezwa ku itangazamakuru iperereza rirangiye. Itangazo rigasozwa habaho kwihanganisha umuryango n'inshuti n'abavandimwe ba Tuyishime Joshua. Iryo tangazo kandi rikaba ryasinywe n'umuyobozi wa RCA ariwe SCP Perry Uwera Gakwaya Besigye Rwanda. Ni ukuri biragoye kwiyumvisha ibi bintu, ariko nta kundi, kubera ko hamaze gutangwa icyemezo cya nyuma gitanzwe n'urwego rwari rufite Tuyishime Joshua. Bimwe mu bigwi by'uyu muhanzi wari icyamamare ku butaka bw'u Rwanda no ku rwego mpuzamahanga, hakaba hari ibigwi yari afite mu bijyanye n'ubuhanzi bw'indirimbo, hakaba hari n'urwego rw'ibihembo yagiye ahabwa n'ibindi bikorwa bitandukanye. Ariko uyu munsi tukaza kwibanda ku ndirimbo, nubwo tutaza kugira byinshi cyane tuzivugaho, ariko twaza kuvuga zimwe mu ndirimbo yaba yararirimbye n'izindi yaba yaragizemo uruhare. Aha hakabaho ku mwanya wa mbere dushyira haza indirimbo yitwa Nyirizina. Ku mwanya wa kabiri hakaza indirimbo Bipapare. Ku mwanya wa gatatu hakaza indirimbo Deux fois deux. Ku mwanya wa kane hakaza indirimbo Akanyarira Jisho. Ku mwanya wa gatanu haza indirimbo Kwicuma. Ku mwanya wa gatandatu hakaza Umupfumuzwi. Ku mwanya wa karindwi hakaza indirimbo Ndacyariho. Ku mwanya wa munani hakaza indirimbo Mwamuganje. Ku mwanya wa 9 hakaza indirimbo yitwa Njye Nabo. Ku mwanya wa 10 hakaza indirimbo Usumba Nzika. Ku mwanya wa 11 twashyize indirimbo Umucakara w'Ikaramu. Ku mwanya wa 12 twashyize indirimbo You and I. Ku mwanya wa 13 hari indirimbo Icyizere. Ku mwanya wa 14 hari indirimbo Inshuti Nyazo. Ku mwanya wa 15 twashyize indirimbo Niyibizi. Ku mwanya wa 16 twashyize indirimbo Celibatere. Ku mwanya wa 17 twashyira indirimbo Twubatse Ahakomeye. Ku mwanya wa 18 ari naho twashyize indirimbo ya nyuma twashyize kuri uru rutonde, nubwo atari izo ndirimbo zonyine za Joshua, yitwa Umusaraba wa Yeshua. Iyi ndirimbo rero akaba ari indirimbo igaragaza neza uwo Joshua yari we. Akaba yari umugabo uzi gukora cyane, akaba yari umugabo kandi uzi guca bugufi ndetse no kwemera intege nke za muntu. Ibyo kandi byatumaga Joshua J. Paul aba umuntu udasanzwe. Urugero, namwe mu magambo yakoresheje ubwo yarabajijwe n'umunyamakuru icyatumye akubita umugore we akamukura amenyo, dore ko Joshua atari umumarayika ahubwo yari umuntu, yabashaga kuba yakosa ariko agaca bugufi agasaba imbabazi. Aho rero yagize ati, abantu mwese munyumva kuri Kate Radio, ariyo yatangaga ikiganiro
yasubije agira ati njye sindi mubi, ahubwo umwanzi Satani yaranteye iwanjye mu rugo atuma ntumvikana n'umugore wanjye. Ibyo rero akaba ari ibigwi umuhanzi Joshua J. Paul yari yihariye ku bwa ziriya ndirimbo z'urunyurane yakoze, akabasha kuzigaragaramo kandi akabasha kuzisangiza ku buryo zashimishaga abantu benshi mu buryo butandukanye. Jay Paul rero ku bw'iyo mpano y'ubuhanzi akaba byaregukanye n'ibikombe bitandukanye, aho twibanze cyane ku gikombe yegukanye cya Primus Guma Guma season ya 4 yabonye ku itariki 30 z'ukwezi kwa munani 2014. Icyo gihe umuhanzi Jay Paul akaba yari ahanganye bikomeye n'ibyamamare mu muziki by'ino mu Rwanda, bityo muri ayo marushanwa hakaba haratanzwe ibihembo ku baririmbyi cyangwa abahanzi babashije kwegukana cyangwa kugira insinzi z'imyanya yari yagenwe kuri finali. Ku mwanya wa 4 rero hakaba haratanzwe igihembo cyahawe umuhanzi Christopher wari wegukanye uwo mwanya. Ku mwanya wa 3 igihembo kikaba cyarashyikirijwe Bruce Melody, akaba yarahawe igihembo cy'agaciro ka miliyoni 7. Ku mwanya wa 2 rero igihembo cyashyikirijwe itsinda ry'abahanzi nabo ariko batavugirwamo kuko ari bamwe mu bahanzi bakomeye, akaba iryo tsinda nta rindi ari Dream Boys. Ku mwanya wa 1 rero akaba ari nta wundi, akaba ari Rurangiranwa, umuhanzi w'icyamamare wakoze indirimbo zidasanzwe agakora n'ibigwi bikomeye cyane mu marushanwa. Urugero twavuga cyane nk'aho yaje kuri stade ya Gicumbi igakubita ikuzura, agatanga indirimbo n'imirongo bikomeye cyane, abaje bose kureba iby'amarushanwa bagataha bishimye. Icyo gihembo rero kikaba cyarahawe Jay Paul, agahabwa igikombe na sheke ya miliyoni 24. Bityo rero iki gikombe cyarushijeho kumugira umuhanzi ukunzwe cyane kandi wanyuze benshi. Ku bw'icyo gihembo rero umuhanzi Jay Paul yari amaze kubona no kubw'umutima we wo guca bugufi no gushaka guteza imbere abashaka kuzamuka, yagize igitekerezo. Icyo gihe rero umuraperi Jay Paul yagize igitekerezo cyo guteza imbere injyana ya hip hop, aho yashakaga kuzenguruka u Rwanda ashaka abana bafite impano mu kuririmba hip hop, akaba yabagenera n'ibihembo binyuze muri cyo yari yarise hip hop award. Rero ntabwo ibigwi byarangiriye aho ngaho gusa, kuko uyu muhanzi nubwo agiye, twizere ko agiye mu wundi buzima tuzongera tukabonana. Mu mwaka wa 2018 yakoze amateka atarakorwa n'undi munyarwanda uwo ari we wese, aho mu mwaka wa 2018 mu kwezi kwa Werurwe umuhanzi Rurangiranwa wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Davido yatunguranye aririmbana n'icyo cyamamare Rurangiranwa aricyo Joshua, twari tumenyereye cyane ku mazina ya Jay Paul. Yatunguye abantu aririmbana n'icyo cyamamare Rurangiranwa mu nkubito z'umuziki nyarwanda na Jay Paul mu ndirimbo ye igira iti twubatse ahakomeye. Bityo iyo ikaba imwe mu ndirimbo z'agatangaza zasohokaga mu kanwa k'uwo muhanzi, dore ko iyo zinjiraga mu mvumba z'amatwi z'uwumva uwo muziki
buri umwe wese yumvaga impamvu Imana yaremye umuntu ikamusezeranya ko mu ijuru iwacu wa twese ngo tuzaba twitungiwe n'umuziki n'amatunda aribyo bimenyerewe ku mazina yo kuramya no guhimbaza kubizera. Ibyo rero twavugaga akaba ari ibikorwa byabashije gukorwa, bimwe mu bikorwa byabashije gukorwa n'umuhanzi Jay Polly ubwo yari akiri muri ubu buzima bwa hano mu isi. Ubu rero akaba yamaze kujya mu bundi buzima, ariko bikaba bigoye ko byakwira mu mutwe wumva iyi nkuru. Gusa natwe dukomeje kwihanganisha inshuti, umuryango n'abavandimwe b'umuhanzi Jay Polly. Tukaba tugiye kubashyiriraho ikiganiro kijyanye n'uburyo Jay Polly yasobanuye ukuntu yafashwe na RIB igaragaza bimwe mu byaha akurikiranyweho ubwo yinjiraga muri kasho za RIB. Turabashimiye kandi twihanganishije buri wese wakundaga kandi wumvaga ibihangano by'umuhanzi Jay Polly. Imana imuruko ridashira. Tukaba tuboneyeho umwanya wo kubashyiriraho video yakozwe ubwo hagaragazwaga umuhanzi Jay Polly, we nabo bari bakurikiranyweho ibyaha bimwe bari mu maboko ya RIB. Hano ni ukubera kwangiza amabwiriza ya COVID-19. Byagenze gute? Turavuga cyane kugira ngo abantu bumve byagenze gute, mwayangenze gute? Twari mu rugo wanjye kwa gatanu, njye uwo bita Dr. Rodrigue niwe wampamagaye ambwira ko hari abatipe bavuye muri Amerika bafite deal, bafite umwe no muri Tanzania afite imirima minini bahingamo imiceri, ko bashaka expandinga ibintu byabo bikagera no mu Rwanda. Bwari mu rwego rwo kuduhuza kugira ngo tubiganireho, dukore contract hanyuma dutangire gukorana mu buryo bwo kwamamaza. Nubwo rero abo ngabo abanyamerika babiri n'umutanzania umwe twabaje kumamagara, turahura baza mu rugo. Njye mu rugo nari ndi kumwe n'abantu babiri, murumuna wanjye ndetse n'undi muntu umwe. Baraza turavugana nk'iminota 40, ndasimbuka njya kuri studio gatoya, ndababwira ndagaruka ariko niba mufite kugenda amasaha harimo arakura. Mvuye studio ndagaruka ndahabasanga, nsanga barimo baranywa ariko bagiye gutaha. Njye mpita njya kuryama ko nari naniwe. Mu kubyuka rero nsanga ngo polisi iri hano, hari n'abantu benshi ntazi uko bahageze, nari ndyamye. Ndabyuka batuzana ahangaha, yako twari benshi, urumva ko ni iwanjye. Uko babona gutyo babasanze mu rugo Bose 12. Hanyuma mu byo polisi yatubwiye mbere nuko babasanganye n'ibiyobyabwenge birimo n'urumogi. Nawe warabibonye? Ibyo ntago mbizi kabisa, kuko icyo nzi nuko twangije amabwiriza ko haje abantu benshi kandi ni iwanjye, ariko ibyo bindi byo ntabyo nzi kabisa. Depo batubwira aba bantu bari baje bawe kudusura ni ikirori nasobanuye. Abari baje kundeba nabo twari tugiye gukorana deal, abo banyamerika n'umutanzania umwe. Ibyo twaranabirangije. Abandi uko bagiye baza, urumva nagiye kuri studio ndagaruka ndaryama, ubwo baragiye bahamagarana nyine ça arrive, byari baho. Ndabyemera kandi ndabisabira imbabazi rwose. Babafatiye hehe? Mwari muri abantu bangahe?
nabibabwiye badufatiye mu rugo Kibagabaga wanuye abantu bangahe dore ngaba waba bara nta kibazo donc sinavuga kuko babasanze iwanjye ntabwo ari njye wabatumiye buri wese arakubwira uwamutumiye hari imiti igikoreshwa n'abasore mu buryo bwo gutera akabariro neza yitwa poturi ngo nayo bayisanze iwawe Jay Polly ibyo bintu ntabyo nzi byose apati ibyo nababwiye ibindi byose ntabwo babikweretse babihafatiye ntabwo rwose ibyo mbizi nabikubwira mbizi turetse ibyo wafatiwemo icyari no kuri ngubu uri imbere y'itangazamakuru ndetse na polisi yagufashe uravuga uti nari narangije deal yo kwamamaza nabo uvuze haruguru ntufite ubwoba ko ibi biri bubi cyasha kuri we ku buryo ushobora kubura iyo deal amategeko n'amabwiriza ya covid afite ibihano byayo icyo navuga cyo nuko twakoze ikosa rikomeye haje kuza abandi bantu batari bari muri deal ariko inshallah turatanga ibishoboka byose amande n'ibyo bihano bigenwe kandi turacyasaba imbabazi ku giti cyanjye ndacyasaba imbabazi covid iracyariho abantu nicyo nababwira biravugwa ko mwese mwe mufite ibipapuro byo kugaragaza ko mwipimishije covid ibyo ngibyo n'ibindi byo nagiye menya nyuma ngo dogiteri ngo yari yabahaye impapuro ngo zo kuba ibyo ni ibyabo bakoze imbere ngiye deal nari ngiye kuvugana nabo niyo kwamamaza imiceri yabo Jay Polly uri mu bantu b'ibyamamare hano mu Rwanda ndetse hari no hanze ugaragaye mu makosa nk'ayo kurenga ku mabwiriza ya leta ni nk'iki wabwira abaturarwanda n'abafana bawe cyangwa se n'abandi bahanzi bagenzi bawe ibi ngibi rwose tubimazemo igihe ni ikosa ryabaye intentionally kuko siko nabishakaga ntabwo yari ikirori nta party yemeye muri kino gihe nta nubwo ari party nayo nakoze icyari kigambiriwe nuko twagomba gukora deal yo kubamamariza imiceri yabo hanyuma ubwo kugenda kwanjye ngiye studio nibwo bisanzuye batangira guhamagara nanjye ariko ntabwo banganaga gutya ahubwo mbyutse polisi yageze mbyutse nibwo nabonye abantu bangana gutya n'ibyo byose ariko icyo nababwira duhere ku bafana banjye mbasaba imbabazi kubera ko nk'umunyarwanda ndetse w'umuhanzi banakunda nakoze ikosa cyane ryo kurenga ku mabwiriza yagenwe yo kwirinda covid-19 ndabasaba imbabazi ndasaba abanyarwanda bose imbabazi kuko bibagiraho ingaruka zikomeye cyane ntago ari ukuvuga ngo ndasaba imbabazi kubera ko nafashwe ahubwo ndasaba imbabazi kubera ko ibyo nakoze hari umuntu wenda washoboraga kuza afite covid akayispreading ikaba yagera n'ahandi hose no kugumya kwihererekanya ibyo ndabisabira imbabazi abanyarwanda nkabisabira imbabazi abahanzi bagenzi banje nkabisabira imbabazi polisi y'u Rwanda kandi ndiyemeza ko ibi byose nibirangira ndasohora indirimbo kabisa yo kurwanya covid-19 nitwa Rodrigue Maniriho nkorera ku bitaro bya Kibagabaga uri umuganga ndi lab scientist none biravugwa ko kandi biragaragara igipapuro cyasohotse kigaragaza ibisubizo by'aba bari bari hano ko ngo abapimye bakaba nta covid bafite kuko abaha ibisubizo babapimye cyangwa nasobanurira ibyo nshinjwa hari n'intoze na certificate neretswe yitwa Amina mu by'ukuri imyirondoro yari yazanwe n'uwitwa Habumugisha Innocent ndi umuntu wagize uruhare cyane mu kurwanya corona muri kino gihugu ni nanjye wakiriye umurwayi wa mbere wa corona ndanakora cyane nkorera command post nari team leader wa field teams covid ni ibintu nsobanukiwe cyane kandi nagizemo uruhare mu kurwanya nkuko mbibabwiye nk'umuntu watangiye surveillance imbere yayo nkakira n'umurwayi wayo wa mbere ingaruka zayo ndazizi ku buryo kwica amabwiriza yayo nkana atari ikintu nakwishimira gusa habaho guteshuka nk'ubwo iyo myirondoro nari nyizaniwe n'umubyara wanjye witwa Habumugisha Innocent ari nko gufasha umuvandimwe ndifuza gusaba abanyarwanda bose imbabazi n'igihugu kubera
iryo kosa ryaba ryarabayeho kuri uwo muntu. ni umuntu umwe wenyine ufite icyo cyangombwa. Imyirondoro wahaye icyangombwa yari yigeze ipimwaho? Yari yambwiye ko yakoresheje test rapide ariko ntago ari byo bari bamupima. Hanyuma uravuga umuntu umwe mu gihe hano dufite itsinda ry'abantu benshi, umwe ni benshi ni bangahe? Aba bantu bari hano ntago bari hano bafite bya covid, bari hano kubera ko bafashwe barenze ku mabwiriza ya covid aho bari mu rugo kwa Jay Polly. Oya ntabwo nsanzwe mbikora. Hari ikiguzi wari wemerewe? Oya. Hari amakuru avuga ko atari abagusa, hari n'abanyamahanga babihaye. Nkuko nabikubwiye ntago ndahamwa n'icyaha, bizaca mu rukiko, ibyo ngibyo tuzabisobanura tuvuye mu rukiko. Urahakana ibyo bavuga ko polisi ibisubizo mpimbano? Hari igisubizo mpimbano neretswe nkuko nababwiye, imyirondoro yaturutse kuri mubyara wanjye Habumugisha Innocent. Icyo cyo ndumva nkibuka kuko hanyuma amakuru yuko igisubizo mpimbano ukwishyura 15,000 kandi ufite ahantu ukorera hatari no kwa muganga. Nibyo no kubeshya, abantu bivugira ibyo bashaka ariko ntibabona gihamya. Ubwo ibyo wemera wakoze bikorera kwa muganga. Abantu bose bahawe ibisubizo binturutseho barapimwe. Hanyuma uravuga ko uri niwe wakiriye umuntu wa mbere wa covid. Yego. None ubu ngubu uri imbere y'itangazamakuru kubera ko watanze icyo cyangombwa ngo cya results z'abantu bategeze umuntu utarigeze apimwa. Urumva bisobanuye iki kuri wowe cyangwa uri hari isomo rya byose rwahaye? Nkuko nabibabwiye, hari igihe nta muntu udakosa. Niyo mpamvu navuze nti ndasaba abanyarwanda n'u Rwanda ubwarwo imbabazi kuri ibyo bintu byabaye. Nta ngaruka byagira ku bitaro wakoreraga? Oya, ibitaro nakoreraga nta ngaruka zakagombye kubaho kubera yuko ntago nabikoze mu izina ry'ibitaro. Ese uwo muntu wahaye icyo cyangombwa wagira ngo umufashe gukora iki cyari cyo kugeza gukora? Bari bambwiye ko afite interview y'akazi. Hanyuma unatubwire impamvu uri hano. Yego, nitwa Mutabonwa Shemsa. Naje Kigali hashize ibyumweru 3 wenda n'iminsi. Hari umushuti wanjye witwa Setia yari yamamagaye ngo nze dusangire ku bashuti biwe. Nagiye nazi ko bari abantu bose nta n'umwe nzimo, nzuriya mushuti wanjye witwa Setia nta wundi muntu nzi, yambwiye ngo nze dusangire. Musangire bisanze mu bantu benshi nazi. Bikuviriyemo icyaha uyu munsi uri kuri polisi? Byamviriyemo icyaha. Bisobanuye iki kuri wowe? Bisobanuye ko nazongera kugenda nyine ahantu umuntu amamagaye namuzi cyane. Naturutse hehe ko bivuga ko waturutse muri ya mirenge yo muri Huye? Naturutse Imbazi. Muhe murenge wa Mbazi, akarere ka Huye. Waje utese ko uwo murenge uri muri? Naje lockdown itaraba. Hanyuma mu bintu bavuga basanze aho babasanze harimo n'ibiyobyabwenge, nkaho hari urabibonye by'ibiyobyabwenge ari iki? Ngiye by'ibiyobyabwenge nari nicaye muri salo, urumva ahantu ugeze bwa mbere ntago wajya kwisanzura ngo ugende kwinjira. Njye nari nicaye mu ntebe, ntago byangubyo by'ibiyobyabwenge, ahubwo numvishe polisi zije nungurwa no kubona babizanye, njye nubwo nigeze nanabibona. Muri uko gusangira wowe wakoreshaga inzoga gusa? Ngiye kuri uko gusangira ahubwo ngiye bakiza nari maze mu Heineken imwe nibwo nari nyihagera. Byari nko mu saa 11 saa 8 ni kuwa kangahe? Kwa gatanu. Biravuga ko mwafatiwe kwa Jay Polly muraziranye? Jay Polly ntago muzi, nibwo bwa mbere nari mubonye. Ninde wagutumye kwa Jay Polly wagezeho? N'umushiti wanjye witwa Setia yaramamagaye arambwira ati Naira uri hehe? Ndamubwira ati njyewe ndi kwa mukuru wanjye ko naje gusura mukuru wanjye Masaka. Ati se waje tugasangira ahantu ndi? Ndamubwira ati ngo ngwino hari amayoga. Ndamubwira ati njyewe reka nakuruhushya mbone kuza. Arambwira ati ngwino. Niko kugenda nyine nkisanga muri bari abantu.
wimbaza imbere igiye muri lockdown baragutumiye agahenike ni kamwe polisi ziraje ziragufashe biguhaye iriye somo ntabwo nzongera kujya nyine mu bintu nka biriya bidafite agaciro. abandi urababwira iki bagenzi bawe batazi ko iyo wafatanywe icyaha cyo ikosa ryo kutirinda covid ingaruka ni izi ngizi? Ingaruka nyine ni ugufungwa. urababwira iki abandi? Ndababwira nyine birinde. Yego nibyo buriya ushobora kurenga ku mabwiriza yo kwirinda kino cyorezo cyo ni kimwe, ariko twagiye tuvuga kenshi ko hari ubwo bigaragara ko hari n'ibindi byaha ushobora kwisangamo nka biriya bisubizo mpimbano. Byumvikana rero yuko aba bantu uretse kurenga ku mabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 urumva hari n'ibindi byaha bashobora kuba bari bukurikiranweho. Hari biriya bisubizo mpimbano bitemewe kandi umva ko umuntu ashobora kuba nabicuruza, ibyo birakurikiranwa n'inzego zibishinzwe zikora iperereza ry'imbitse, ariko nawe arabyemerera yuko nyine hari ibisubizo mpimbano. Icya kabiri ni ibiyobyabwenge byasanzwe hari aho bari ibyo nabyo bigira uburyo bikurikiranwa. Abantu rero rwose bareke kwikurura ibibazo. Bakunzi ba channel yacu Isinyes TV, twongeye kubasuhuza mugira ijoro ryiza, ariko tunabasaba kwihangana kubera ko ngira ngo abantu benshi bajya kuryama bamaze kwiyegereza imbuga nkoranyambaga. Nagira ngo mabwire inkuru y'akababaro, gusa aracyari icyizere kuko timu zibishinzwe ziri kubikoraho. Ibyo tugiye kuvugaho twaba tugiye kuvuga ku kibazo kiri kuri WhatsApp, ngira ngo bamwe rwose ntabwo ubungubu bari kubasha kwakira message ntabwo no kuzohereza Facebook ndetse na Instagram. Ubwo zikaba ari imbuga kugeza uyu munota zimaze hafi amasaha 2 yose zitarimo zikora. Ngira ngo bamwe bamaze kwakira SMS ku matelefone yabo, n'imbuga nkoranyambaga zitandukanye zatangiye kunyuzaho ko izo mbuga zitarimo gukora nk'uko byari bikwiriye. Ngira ngo iyo umuntu avuze WhatsApp, Facebook, Instagram na Messenger abavuze ikintu kigari, kuko ngira ngo buri muntu wese mu bantu batandukanye baba bafite account hirya no hino. Izo mbuga nkoranyambaga zikaba zarigaruriye imitima y'abantu batandukanye ku isi yose, ntabwo ari hano mu Rwanda cyangwa muri Afurika gusa, ni hirya no hino ku isi, kuko usanga n'imbuga zikura umunsi ku munsi. Aho urubuga rwa Facebook rufite nibura account cyangwa se abayuza billion 2.85, ukuvuga ngo ni miliyari 2.85. Abo ni abantu bafite account bayikoresha umunsi ku munsi, bakaba barazamutse cyane aho bageze uyu munsi kuri miliyari 3.51 bakoresha urwo rubuga mu gihe cy'ukwezi gusa. Byonyine mu gihe cy'umwaka wa 2021 mu kwa karindwi, urubuga rwa Facebook rukaba rwarazamutse rwose ho abarukoreshaho igice cya miliyari. Nagira ngo twifashishije ibyegeranyo binyura ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, tubashe kureba nkangaha. Imbuga zitandukanye zirakomeza kugaragaza rwose ko hari ikibazo cyatumye imbuga nkoranyambaga Facebook, Instagram, WhatsApp zahagaze, zikaba zitari gukora, kandi bakaba batarimo bagaragaza mu by'ukuri ikibazo cyabiteye. Ahubwo imbuga nka BBC n'izindi zitandukanye zirimo ziratangaza ko rwose
abatekinisiye bari amakampani aduha serivisi ari kubikoraho, ngira ngo nka za YouTube zirimo zirakora nta kibazo. Unyarukiye nko ku rubuga rwa Isinyesi TV urabona ko nta kibazo, ibikorwa byacu birahari. Network ndabona igize ikibazo gake, ariko ntabwo ari cyo cyaba ari ikibazo. nagira ngo tuvuge ku bijyanye n'uburyo social media yikubiye rwose imikoreshereze ku rwego rw'isi, aho Facebook zihagaze hejuru n'abantu users cyangwa se abayikoresha umunsi ku munsi miliyari 2,850 na miliyoni 853, ikaba ikurikirwa na YouTube ifite miliyari 2 na miliyoni 291, ikongera igasubirirwa na WhatsApp nayo ikoreshwa n'abanyarwanda cyane n'isi yose muri rusange, aho ifite miliyari 2 z'abayikoresha umunsi ku munsi. Hagakurikiraho ku mwanya wa 4 Instagram ifite miliyari 1 na miliyoni 386. Facebook Messenger nayo ntabwo ari agafuka imvuga rimwe kuko ifite miliyari 1 na miliyoni 300. Hakaza n'izindi mbuga tutamenyereye nka WeChat ifite miliyari 1 na miliyoni 242. Hagakurikirwa na TikTok ifite miliyoni 732. Iyi Double Key ifite miliyoni 606. Ikurikiranwa na Douyin ifite abayikoresha bagera kuri miliyoni 600. Instagram nayo ntago yahatanzwe kuko ihagaze ku bayikoresha miliyoni 550. Igakurikirwa nayo yita Sina Weibo ikoreshwa na miliyoni 530. Hagakurikiraho Snapchat, ngira ngo turayimenyera hano iwacu mu Rwanda, ifite miliyoni 514 bayikoresha umunsi ku munsi. Kuyishu ifite miliyoni 481. Pinterest ikoreshwa na miliyoni 478. Reddit ikoreshwa na miliyoni 430, na Twitter ikoreshwa n'abantu miliyoni 397. Tugasoza kuri iyi statistic yacu ku rubuga rusa naho risoreza rwa Coran ikoreshwa na miliyoni 300. Ngira ngo ibi nibyo twabakusanyirije ku makuru ajyanye na social media zimenyerewe cyangwa imbuga nkoranyambaga zimenyerewe ku rwego rw'isi, amakuru yo mu kwa 7 mu mwaka wa 2021. Noneho tukaba dushaka kugira ngo tubagezeho uko rwose Facebook nk'urubuga rwakomeje kwigaragaza no kuzamuka mu buryo budasanzwe. Rwagiye ruzamuka kuva mu mwaka wa 2018 mu gihembwe cya kabiri, ni ukuvuga ngo ni ukuva mu kwezi kwa 4, kwa 5 no kwa 6 kugera mu mwaka wa 2021 mu gihembwe cya kabiri. Ubwo ni ukuvuga naho ni ukwezi kwa 4, ukwa 5 no kwa 6. Mu mwaka wa 2018 rero mu kwezi kwa 4 no kwa 5 no kwa 6 Facebook yari ifite abayikoresha bageze kuri miliyari 2 n'igice. Uyu munsi mu kwezi kwa 4 no kwa 5 kwa 6 yari imaze kugira abayikoresha miliyari 3 na miliyoni 51. Ni ukuvuga ngo harimo ikinyuranyo cya miliyari yose n'igice kimwe y'abakoresha uru rubuga umunsi ku munsi. Ngira ngo murumva uburyo rwose izi mbuga nkoranyambaga zigaruriye imitima y'abatuye isi. Rero ndagira ngo buri wese nibura yumve uburyo rwose iki gikorwa cyo kuba izi mbuga zahagaze kirimo kigira ingaruka ku bantu bakoresha izi mbuga nkoranyambaga. Nanjye ndimo, nawe urimo kurikira iki kiganiro. Ni ukuri rwose ikoranabuhanga burya ngo ntago mujya inama,
ariko rirafasha mu kazi k'umunsi ku munsi. Ngira ngo iyo turebye izi mbuga nkoranyambaga, izi mbuga dukunze gukoresha cyane ni imbuga zo muri Amerika. Reka dufate ingero ku mbuga nkeya, aho ku rutonde rw'ibigo 10 by'agatangaza mu mbuga nkoranyambaga cyangwa social media, world top of social media companies raised by market capital as on September 1st. Uburyo zagiye zinjiza imitahe, ngira ngo ku mwanya wa mbere turahasanga urubuga rwa Facebook, ku mwanya wa kabiri tukahasanga urubuga rwa YouTube, ku mwanya wa gatatu tukahasanga urubuga rwa Snap Inc. ariko rutanga serivisi ya Snapchat, tukahasanga ku mwanya wa kane ByteDance, ku mwanya wa gatanu tukahasanga Baidu, ku mwanya wa gatandatu tukahasanga Twitter, ku mwanya wa karindwi tukahasanga LinkedIn, ku mwanya wa munani tukahasanga Kuyaishu Technology, ku mwanya wa 9 turahasanga Pinterest, ku mwanya wa 10 turahasanga IG, Instagram. Umwami w'amafoto, umwami w'udukoryo, umwami w'ibyishimo n'ibirori. Turagira ngo turebe rero ku buryo nko ku rubuga rwa mbere, nibura Facebook, nibura ku rutonde rw'isi rwo mu kwezi kwa 9 ku itariki ya 1 umwaka wa 2021, yari ifite capital cyangwa se umutahe wa miliyari 1,070,000,000, miliyari 1,070 z'amadolari y'Amerika. Ikaba yari ku mwanya wa gatandatu mu makampani yihagazeho rwose ku bijyanye n'imitahe. Ku itariki ya 1 y'ukwa 2 umwaka wa 2021, Facebook yari ifite umutahe cyangwa se agaciro ka miliyari 778.040 by'amafaranga y'amadolari y'amanyamerika. Mu kwa gatandatu umwaka wa 2020, Facebook yari ifite umutahe wa miliyoni 598 na miliyoni 240 z'amadolari y'amanyamerika. Ikaba yari ku mwanya wa gatanu muri kampani zo muri Amerika zifite agafaranga. Ikaba yarabashije kwinjiza ku mwaka miliyoni 85,960 y'amadolari y'amanyamerika. Ikaba yaragize inyungu ikuweho n'ibindi byose byakenewe, ifite agaciro ka miliyoni 29,150 by'amadolari y'Amerika. Turasimbuka turebe ku muyobozi, headquarter yayo cyangwa se ikigo, ibiro bikuru byayo biri muri USA, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kikaba kiyobowe na CEO wacyo ari we nyiracyo Mark Zuckerberg. Ngira ngo twakomeza kuri ku cya kabiri aricyo YouTube, nacyo rwose gihagaze ku mwanya w'113 ku rwego rw'isi. Ikaba iyobowe na CEO wayo, umuyobozi wayo mukuru Susan Wojcicki. Headquarter yayo nayo iri muri Amerika. Snap Inc. nayo yari ku mwanya w'132 ku rwego rw'isi mu kwa 9 ku itariki ya 2021, ifite umutahe cyangwa ifite agaciro ka miliyari 120,000,034 z'amadolari y'Amerika. Ariko mu kwa mbere
mwaka wa 2021 yari ifite agaciro ka miliyari 74 na miliyoni 603 z'amadolari y'amanyamerika. Urumva ko agaciro kayo kikubye kabiri. Biragaragara ko imbuga nkoranyambaga zikomeje kuzamura agaciro kazo kikubiciro nyinshi, aho abatuye isi bakomeje kugenda bazamuka mu gukoresha izo mbuga nkoranyambaga ku muvuduko udasanzwe. Ngira ngo mu mwaka wa 2019 hari imbuga zagurishije bakunzi bacu rero ba channel yacu Isinyes TV. Turabashimiye kuko mwakomeje kudutega amatwi kuri aya makuru twasangiraga ku bw'imbuga nkoranyambaga zitandukanye zahagaze turimo gukora ubu kugira ngo hatagira usimbuka cyangwa hamagara umutekinisiye ngo amufashe kuyikora. Bitandukanye byire bicaracara ku mbuga nkoranyambaga, guhura n'umutekinisiye utari nyangamugayo akayarya ntamubwire ko ari ikibazo cy'ikoranabuhanga cyavutse ku rwego rw'isi. Ngira ngo abahanga cyangwa n'abatekereza ku bijyanye n'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga bakomeza gutekereza cyane, kuko ubu turimo twihuta cyane tuva mu buryo bwa gakondo twinjira muri monde cyangwa mu isi byo gukoresha ikoranabuhanga gusa. Paperless and most use of ICT. Murakoze nakagaruka, ntukibagire gukora subscribe kuri channel yacu. Reka tubane Isinyes TV, kandi ntibagirwe gukora mwari kumwe n'umunyamakuru wanyu tubana umunsi ku munsi Emike. Turabakunda mu buryo budasanzwe.